urashaka gutangira business ariko nta gishoro ufite. Wabigenza ute? Wakora iki? Muri iyi video ngiye kukubwira ibintu bitatu wakora kugira ngo utangire business niba nta gishoro ufite. Iyi video uyirebe kuva itangiye kugera irangiye, kuko ndi bukubwiremo noneho akabanga ka kane gashobora kugufasha muri urwo rugendo rwawe, kagufasha cyane rwose. Ukore ku buryo ugenda rukumaze kukumva ahantu runaka muri iyi video ndi buguze kukakubwira. Nk'uko ubimenyereye nge ndi Joye Didier. Ushobora kuba uri kwibaza ngo none si ibyo bintu bitatu ugiye kumbwira byo gutangira business nta gishoro mfite, wewe wabikuye? Ntabwo ibintu ngiye kukubwira ari ibyo nasomye mu gitabo. Oya, ni ibyo nakoze, nkabikora ngatangira business nta gishoro mfite, narangiza nkaza kuyizamura ikinjiza amafaranga menshi cyane. Urumva rero kuko nabikoze, nzi neza ko bikora. Ukore ku buryo byumva kuva video itangiye kugera irangiye. Wigeze kumva umuntu avuga ngo umwana w'umufundi arabwirirwa nta burara? Hey, ibyo ngibyo nibyo kandi. Burya kumenya umwuga ni byiza. Ikintu cya mbere rero umuntu akora iyo ashaka gutangira business kandi nta gishoro afite, ni ukwiga umwuga. Kandi burya imyuga yose ntabwo umuntu ayiga yishyuye amafaranga cyangwa se agiye mu ishuri. Oya, ubu ibintu byaroroshye. Aho uri kurebera iyi video hashobora kuba ari kuri YouTube. Kuri YouTube wahigira imyuga myinshi myinshi. Nanone ugiye ukareba umuntu ufite business ariko ukora imyuga ashobora kukwigisha. Nuhe mwuga rero wiga iyo ushaka gukora business nta gishoro ufite? Tega amatwi neza, aha niho ruzingiye. Imyuga yose si kitu umuntu atangira gukora business nta gishoro afite. Reka nguhe urugero. Ushobora kuba ugiye kudoda inkweto, yego uzaba utangiye business, ariko se izabavamo amafaranga ryari? Bizagusaba ingufu nyinshi kugira ngo ubone igishoro cyo gutangira business. Aha rero niho nkubwira ngo gerageza wiga imyuga ishobora gutuma uhembwa amafaranga menshi cyane. Iyo kandi nk'uko nabikubwiye wayigira ahantu hari hose. Urugero, wigeze ubona ko abantu bose bari kubabwira ngo bajye muri digital? Yego, abantu bakeneye kugira ama application yo muri telefone, za zindi uri gukanda iyo uri gukina game cyangwa si ugiye guhahira kuri telefone cyangwa kuri computer. Yego, nk'iyi application uri kureberamo iyi video kano kanya, ibyo abantu babikora bahembwa amafaranga menshi. Mbese umwuga wo gukora ama website, ama application cyangwa ibindi bintu bikoreshwa muri iki gihe mu isi ya digitale, mu isi yo kuri internet, uwo mwuga ushobora gutuma uhembwa amafaranga menshi. Undi mwuga wakwiga ni umwuga wo gukora video. Urugero, iyi video uri kureba byantwaye amasaha runaka kugira ngo nicare nandike uyirebe kandi ubone inogeye ijisho. Nuyumva mu matwi wumve rwose inogeye amatwi. Icyo ni ikindi kintu wakwiga, kandi abantu bakora video bahembwa amafaranga afatika. Undi mwuga wakwiga ni ugucuruza. Abantu bakunda gukora ibintu runaka ariko kugira ngo abakiriya baboneke biragoye. Mu cyongereza rero ibyo bita sales and marketing, ni umwuga nawe uhemba amafaranga afatika. Umwuga wo kumenya gucuruza ibintu, akenshi ushoboye gucururiza abantu benshi cyane bashobora kuguhaho komisiyo. Ni ukuvuga ngo wowe icyo ukora ni ukumenya gukora ikintu gishobora gutuma umuntu agira abakiriya benshi. Urumva se ufite abacuruzi icumi ushobora kuzanira abakiriya, buri wese ukamuzanira umukiriya ataguha amafaranga meza. Menya ko uwo nawe ari uwundi mwuga, uhitemo niba ushobora kuwiga. Imyuga ni myinshi. Wowe icyo ukwiriye kureba ni ukureba ngo uyu mwuga ndamutse nkwize nkawumenya nakora ngahembwa amafaranga angahe, kuko burya business itangirwa n'igishoro. Ngaho rero ikintu cya mbere tubonye ni iki? Kwiga umwuga. Iga umwuga kandi umwuga uzatuma uhembwa amafaranga menshi igihe uzaba wawumenye. Iyo myuga irahari kandi abantu bayize rwose barayakorera. Icyo dushaka ni iki? Ni ugutangira business. Business itangirwa ni iki? N'igishoro. Umwuga rero uguhemba amafaranga menshi ushobora gutuma utangira business, kandi iyo business ukabona igishoro cyo kuyitangira vuba bishoboka. Tujye ku ntambwe ya kabiri. Wigeze kumva mu Kinyarwanda umuntu avuga ngo umukobwa wuzi umuranga yaheze mwanyina? Burya kumenya kuvuga ikintu uzi gukora ni ingenzi. Iyo umaze rero kumenya umwuga, umaze kumenya ikintu cyo gukora, ugomba kumenya kukibyaza umusaruro. Ushobora kukibyaza umusaruro mu buryo bwinshi butandukanye. Muri iki gihe
abantu benshi bavuga ko akazi kabuze, ariko uramutse uzi umwuga, turi kuri internet, ukamenya gukora uwo mwuga, ukawubwira abantu, ushobora gutangira kubona abantu bakeye ukorera. Ibyo bidashoboka, ushobora kwaka icyo twakwita nka stage cyangwa se kwimenyereza umwuga ahantu bakora uwo mwuga, uko umenyera ukagenda ushaka abakiriya gahoro gahoro. Ba bakiriya bashobora kuzavamo abantu baguha igishoro kizatangira business koko mu by'ukuri. Ubundi suri kumva business tutayitangiye aho tugeze ahangaha. Noneho rero utangiye kugira udufaranga, utangiye kubona ko watangira business, ariko utangiye kubona ikibazo. Kwifatanya business biragoye. Bigoye gute? Uri kubona ko kugira ngo ibintu byose bisabwa muri business ubikore wenyine bigoye. Ugomba gushaka abakiriya, ukabakorera, wamara kubakorera ugasubira gushaka abandi, gutyo gutyo gutyo, kandi abo bakiriya nabo kubahaza ntibyoroshye. Uri kubona ko ushobora gukenera umuntu mukorana. Aha rero niho none ushaka umuntu mukorana, umuntu mushobora kuba mufite intumbero imwe ariko mudahuje umwuga. Niba urugero uzi gukora computer naho ni umwuga uhemba amafaranga menshi, eshaka undi muntu ushobora kugushakira abakiriya. Numara kubona umuntu ushobora kugushakira abakiriya, noneho ujye ukora wo gushakira abakiriya mugabane inyungu. Business yatangiye. Urumva se bigoye? Yego bishobora gutwara igihe runaka, ntabwo ari ibintu byatwara icyumweru kimwe, ariko si ibintu bigoye rwose. Wabishatse amezi atandatu uhereye uyu munsi waba watangiye business. Uyu rero ni wa mwanya nakubwiye ko none ndi bukubwira akantu kakabanga. Muri business burya uko wayitangira kose uzakora amakosa, kandi bavuga ko business nyinshi zihomba mbere yuko zimara imyaka itatu. Wari uzi ko icyo ngicyo kibaho se koko? Niba ugiye gutangira rero business, sinshaka kuhomba, sinshaka ko utangira business itazigera imara imyaka itanu. Oya, ndashaka ko business yawe izamara igihe kinini. Nkuko nabikubwiye rero, natangiye business yanjye nkuramo amakosa menshi menshi, sinavuga ko arabaho yose kuko hari nayo ngikora. Ibyo rero nibyo byatumye ntangira kuvuga ngo ese ko hari abandi bantu bashaka gutangira business, kandi nanjye ko nifuza ko abantu b'urubyiruko, abantu bose batangira business nkora iki. Nuko ntangira gukora amavideo menshi kuri iyo ngingo. Niba ushaka rero kwihangira umurimo, niba ushaka gutangira gukora business, niba ushaka kwirinda amakosa atuma business yawe izahomba mbere yo kugera mu myaka itanu, niba ushaka gutunga amafaranga koko ku buryo nyuma y'igihe runaka uvuye uyu munsi nk'imyaka ibiri, itatu cyangwa itanu usubiza amaso inyuma ukavuga ngo koko iyi myaka narakoze kandi nageze ku bintu byinshi, ndakubwira ngo reba muri comment cyangwa se muri description y'iyi video, urebemo link ikujyana kuri YouTube channel yitwa Didier Joye, aho tuganira ibintu byinshi cyane bishobora guteza imbere muri business, ibintu bishobora kugufasha gutangira business. Kandi business yawe ntube ari ya business utangiye uvuga ngo nzayikora amezi atandatu nyivemo. Oya, business izaramba, business izamara imyaka n'imyaka ukayikora koko. Niba wumva koko ari yo business ushaka kubaka, nizere ko turi buhurire kuri channel yanjye yitwa Didier Joye, kandi uze gukora subscribe. Dusubiremo gato ibintu tuvuze muri iyi video bituma umuntu atangira business nta gishoro afite. Icya mbere, wiga umwuga. Atari umwuga ubonetse wose, umwuga ushobora kuguhemba amafaranga menshi. Icya kabiri, iyo umaze kwiga uwo mwuga, ushaka abantu ukorera. Wabonutse ari kubabona, ugashaka ahantu ujya kwimenyerereza uwo mwuga. Iyo umaze kwimenyereza uwo mwuga, ukabona watangira business uri wenyine, uri kubona udufaranga runaka, urayitangira. Iyo ubonye utayitangira ngo ubishobore, ushaka undi muntu mufite ibitekerezo bijya gusa, umuntu ufite intumbero zimwe, mwarangiza mugatangirana business. Ariko hari ikibazo uri kwibaza kakanya, ni gute umuntu atangirana n'undi business? Ubu se akuriye? Abantu ibyo bikunda kubyibaza. Ubundi se iyo mugiye gutangirana business mugirana amasezerano gute? Ubundi se ni gute wareba neza umuntu muzatangirana business ku buryo ari umuntu mutazigira mugirana amakimbirane cyangwa ibindi bibazo? Ibyo bibazo hamwe n'ibindi byinshi abantu bari gukora business barabyibaza cyane. Nkuko nabikubwiye mu kanya ngo ibyo byatumye nkora channel yanjye, ibyo bintu byose kubijyanye na business
tubiganiraho. Niba rero ushaka gukora business, niba ushaka gutangira business, ndakubwira ngo haje uje kuri iyo channel urebe ibintu byinshi cyane tuvuga kuri business, uko wayamamaza, uko washaka igishoro rwose nkuko twari turi kubivuga muri ino video n'ibindi byinshi. Icyo nkwibutsa rero, niba utarakoze subscribe utayihakoze. Duhurire kuri channel ya Didier Joye naho mu yindi video. Ciao ciao, bye bye.